Yes, right. Reka nizere kumeze neza kandi gaze kugeza gatanu kuri gatanu. Nje banyita MC Roberts ngwayikaze cyane. Uziko muri Kigali igiye kuba ari fire. Hagiye kuba ari gitaramo cyatari. Kimwe cyadanje ariko. Hey, uzabahanzi se bari bukizemo. Reka manze nkubwire ubanze ukore subscribe kugira ngo makuru n'ibiganiro bitandukanye baze kugenda kabisa bize kugenda bikugeraho gatanu kuri gatanu. Kandi ngushimira cyane iyo maze gukora subscribe. Niba wowe utarayikora ukabonye ino link bwa mbere, please kapyondaho kabisa kandaho hanyuma uhita ujya mu bantu kabisa bacu, ndetse bashobora kuzatuma hari igihinduka mu mikorere yacu ndetse n'ibiganiro byacu bitandukanye. Ndagira ngo rero mbanze nkubwire ko iki gitaramo ni gitaramo cyatari. Hagiye guturitswa firework, Senderi, Platini, Mico na Bwiza bahurijwe mu gitaramo cyo kwizihiza kwibohora ku nshuro ya 28. Ese bimeze bite? Bipanze bite? Wowe ndagira ngo ubanze ukore ibyawe n'ibyo sanyuma tumanuke musobanurire ndetse nanakubwire stories zitandukanye ziri kugenda zivugwa no mu myidagaduro. Wari uzi ko abahanzi barimo Senderi, harimo Platini, Mico the best, Bwiza bagiye gukora igitaramo special kwibohora 28 concert cyo gufasha abanyarwanda kwizihiza ku nshuro ya 28 isabukuru yo kwibohora. Ni mu gitaramo kandi cyateguwe n'umujyi wa Kigali. Ni ukuvuga ngo umujyi wa Kigali ewana muri iyi minsi muragenda ukora ikintu bita uburyohe hano mu mujyi wa Kigali kuri tapi hoje i Nyamirambo kuri uyu wa mbere leta ya Kenya ya kanga 2022 guhera saa 11 z'umugoroba kugeza saa 4 z'ijoro. Biraba ari fire, biraba birenze. Birabirenze kabisa. Birabirenze. Umujyi wa Kigali wavuze ko uretse iki gitaramo cy'aba bahanzi Senderi, Platini, Mico na Bwiza, hakiganyijwe n'igikorwa cyo guturitsa ibishashi fireworks. Ariko umuntu utari buza ahantu araza gomba. Banditse kuri Twitter bati hari ikindi gihari kandi igikorwa cyo guturisa ibishashi by'imiriro fireworks kiza kubera ku musozi wa Kigali, Bumbogo na Remera. Twishimire kwibohora ku nshuro ya 28. Aba bahanzi bagiye kuririmba muri ibi bitaramo nyuma y'uko baririmbye mu bitaramo byaherekeje inama y'abakuru b'ibihugu za guverinoma Commonwealth nka Chogam. Senderi uherutse kubwira ibitaramo bitandukanye ngo byamweretse ko akiri mu mitima y'abakunzi be nyuma y'igihe cyari gishize atabataramira kubera COVID-19. Ati ndashimira cyane byimaze abafana n'abakunzi banjye baba Nyamugi yaba Nyamirambo na Rugende, mwanyeretse urukundo rwuzuye 100%. Nanjye sinzabatenguha na gato. Akomeza agira ati ntitugite umwanya kuba duce intege, dushyize imbere ibihangano bifite ubutumwa n'injyana ibyinitse. Nkomeze kuyobora Forbid nyuma y'imyaka hafi itatu COVID-19 ihagaritse ibikorwa byinshi n'imyidagaduro ntibyari byoroshye, ariko nishimiye kuba nasanze nkiri mu mitima ya roho y'abafana banjye. Imana ibahe umugisha myinshi cyane cyane. Uyu muhanzi avuga ko ibitaramo nk'ibi bituma abafana bongera kubona imbona nkubona abahanzi bikundira. So rero ni Platini, Senderi, Mico the best, Bwiza ukunzwe cyane mu ndirimbo nka Ready, ategerejwe rero mu gitaramo cyo kwizihiza kwibohora ku nshuro ya 28. Uyu aka kanya birabishyushye cyane, urabona kabisa aba babyiteguye pe, babyiteguye mu mujyi wa Kigali. Wamaze rero gushyiraho n'itangazo, urumva ko bigiye kuba biryoshye cyane mu kanya gato saa 10. Muze duhurireyo maze tuhatwe wike haishe haishe byatari main wakoze. Ariko wibuke ku making a subscribe kugira ngo amakuru n'ibiganiro bitandukanye bikomeze bikugereho gatanu kuri gatanu. Nje nitwa MC Robert Badman, abantu badukurikira muri Kenya, Tanzania, USA, Australia and everywhere. Mwese ndabashimiye cyane kandi ndabishimira ahantu hose mu mwari mani barebe cyane.